Yes, ngiye hano hirya kuri butike kugura ikintu. Anyuze nta byari biriyo. Oya, hamwe koga ntabwo yari ahari. Yarahita undi munyakabwa kuri gucuruza arakomeza. Iyo nibutse agahinda wagiriye i Karuvari. Mwese mwa sebishimbo, yego. Yewe nkunde mbabarirwe. Ku isabato tariki 22 uzajya hehe mwa? Iki cyatumye nkunda. Ndaza gutembera i Karongi. Yewe Karongi? wagiriye gupfa. Yego. Urabambwa ndabamburwa. Uzi, ntabwo wari uzi ko hari igitaramo cya groupe ya Sanyukanyo izakorera hariya ku rusengero rwa Gakeri, intara y'ivugabutumwa ya Gakeri, Adventiste umunsi wa karindwi, hamwe na kaburimbo. Icyo gitaramo ni icyande? Ni icya groupe ya Sanyukanyo, umuhanzi w'i Rubavu, mu ntara ya Mudende, ku ituro rya Mino, uzaba yafatanyije na bande ye, bazaba ari igitaramo gikomeye cyane. Ye, nibyo da. Aho nari kuzajya nahasubiza, nzajya yo gutaha. Nibyo, uzaze uze tuje kureba icyo gitaramo. Muri umuhanzi twasanyukanyo zafatanyije n'abaririmbyi bo groupe ye, ukizaba gishushe cyane. Ye, singigiye i Karongi, nzaza yo gutaha. Urakoze cyane, ni karibu, uzararike n'abandi. Nzaba kukumura bose, bazaza ari bose, ari benshi. Urakoze cyane, urugero rwiza kuri icyo kibiriti. Sawa, urakoze cyane. Dore igitaramo, dore igitaramo, ye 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 ye! Iki gitaramo kizabera ku itorero rya Gakeri, intara y'ivugabutumwa ya Gakeri, itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi. Kizaba kiri mufatanye mu gitaramirwa na groupe ya Sanyukanyo, bivuze ngo nawe ni bande ye. Kizaba gishushe cyane kuri tariki ya 22 hariya i Gakeri, i Kayove, bakunze kwita i Kayove, cyangwa se mu karere ka Rutsiro, ni ruhande ya kaburimbo uturutse i Rubavu ugana Rusizi. Muzaze mwabukereye rero, kuko hazaba huzuye, uzatinda azabura aho yicara, aho arebera iki gitaramo. Muzararike abashyitsi benshi, abatuye mu nkengero za Gakeri, Kayove, bose muzaze mwirebere icyo gitaramo cy'umuhanzi Yasanyukanyo afatanyije na bande ye. Banyarubavu rero muratumiwe mwese, ikaze. Banyamudende, muzaze mwirebere umuhanzi wanyu hariya hirya i Gakeri. Bye bye rero, naho kuri iyi tariki. Murakoze cyane, umugisha w'Imana ubane namwe, amena. Iki gitaramo kizaba tariki 22 z'ukwezi kwa kabiri, umwaka w'2025, guhera isaa 8 z'amanywa kugeza isaa 11. Mwese mwese muratumiwe. Abashaka kuza baturutse i Rubavu, guturuka kuri Pfunda, uruganda rwa Pfunda, kugera aho hantu ku modoka ntabwo yajya hejuru y'1500 cyangwa se munsi yayo. Murakoze cyane, ni karibu sana muri iki gitaramo gishushe cyane. Muramu, bye bye. Ndabizi n'igihe gito ukaza nk'umwami w'abantu guca imanza z'abatisi, buri umwe n'ukwe imirimo yagenze. Bazingika imisozi ntibahishe, ntibizashoboka. Mu bikombe, mu bibaya, bahunga amaso y'ububanzi. Ndagusabye mwami wanjye, mbashisha kuza kwagira, ndatinya. Ibyo nsabiye n'aba bose, abafite ishaka ryo gushaka Imana. Ntituzaruhira ubusa, oya, ntibikabeho. Nubwo umwanzi twibasiye, mu mbaraga zawe tuzanesha. Igitambo cyawe Yesu, musaraba w'imibabaro, amaraso yawe Mwami, nzajya nshimira iyo neza wangiriye, nyivuge no mu bandi bose, bamenye iyo nkuru nziza yuko twakijijwe. Igitambo cyawe Yesu, musaraba w'imibabaro, amaraso yawe Mwami, nzajya nshimira. Yesu, musaraba w'imibabaro, amaraso yawe Mwami, nzajya nshimira iyo neza wangiriye, ibuke no mu bandi bose bamenye iyo nkuru nziza y'uko twakijijwe.